Amen. Uwiteka bamera umugisha mwebwe mwageze he kuri YouTube. Akomeza bakubita amamegabytes, amadata n'amaconnexion, ubundi dukomeze iki? Ijambo ry'Imana. Amen. Ariko okay, yewe ni Kazungu Pasiteri, navutse ndi inzobe, ni uko nageze aho ngakura, nagira ubuzima bwiza, ngahinduka, naho ubundi njewe ndi inzobe. Turakomeje ijambo ry'Uwiteka, turacari mu Itangiriro. Uyu munsi tugeze ku gice cya 9. Ku gice ukasemo igice, ikindi gice cya 9. Tugomeza kwibukanya rero, ubutaha twarebye ukuntu umwuzure wakamye, Noha agasohoka mu nkuge. Nowa amaze gusohoka mu nkuge rero, dore icyo Imana yahise igira ute? Imukorera. Imana yahise igira ute? Yahise imuha isezerano. Umutwe w'amagambo uravuga ngo: "Imana isezeranira Nowa isezerano." Itangiriro igice cya 9 ku murongo wa 1. Twagiye, ariko mukande subscribe. Amena. Imana iha Nowa umugisha n'abana be, irababwira iti: "Mwororoke, mugwire, mwuzure isi. Inyamaswa zo mu isi zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose bizabagirira ubwoba." Murabyumva neza? Inyamaswa zose n'ibisiga byose byo mu kirere bizagirira ute ubwoba umuryango wande? Wa Nowa. Bizabatinya. Murabihawe byo n'ibyuzuye ku butaka byose. Amen. N'amafi yo mu nyanja yose, ibyigenza byose bifite ubugingo bizaba ibyo kurya byanyu. Uwiteka akomeza kubagira ute? Kubatekesha, abakubise iminani. Okay, bizaba ibyo kurya byanyu. Bibahaye byose nk'uko nahaye ibimera bibisi nabahaye. Okay, bibahaye nk'uko nabahaye ibimera bibisi. Ariko ntimukaryane inyama n'ubugingo bwayo, nibwo maraso yayo, nibwo maraso yayo. Okay, ntimukayirye n'inyama n'ubugingo bwayo, amaraso ntimukagire ute? Ntimukayarye. Kandi amaraso yanyu, amaraso y'ubugingo bwanyu, sinzabura kuyahorera, nzayahorera inyamaswa zose, kandi umuntu nawe nzamuhorera ubugingo bw'umuntu, nzabuhorera undi muntu wese uvishije amaraso y'umuntu, amaraso ye azavushwa n'abantu. Subscribe. Amena cyane. Kandi kuko Imana yaremye umuntu afite ishusho yayo, niwica umuntu, Imana izamuhorera ikoresheje amaraso yawe. Amen. Namwe mwororoke, mugwire, mubyarire mu isi, mugwiremo. Imana ibwira Nowa n'abana be iti: "Ubwanjye ndi mu materaniro." Uretse oya, udukingirizo nageze ku muhanda ndatubona, ariko ihangane, niva mu materaniro ndakureba. Okay, sawa. Twakomeje. Ni umuntu wari kumbwira ngo yayobewe ku rusengero. Ubwanjye nkomeje isezerano ryanjye namwe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho, ruzakurikiraho n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, n'inyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa zo mu isi zose hamwe namwe. Ibisohotse mu nkuge byose, inyamaswa zo mu isi zose. Turakomeye. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi. Iryo ni ryo sezerano ubundi rwashakaga. Imana yaramubwiye ati: "Ndabarimbuye, mbarimbuje iki? Amazi. Ariko nimwongera sinzabarimbuza amazi." Iryo ni isezerano. Kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi. Iryo ni nk'aho ari ryo sezerano Imana yahaye Nowa. Okay. Imana yamuhaye isezerano ry'uko atazarimbuza isi umwuzure. Kanze ndaje dukomeze turebe iby'iri sezerano. Ndaje.